ngo sinagombye gucumuzwa cyangwa kugushwa cyangwa kunanizwa ibintu muye nabyo kuko sinzahorana nabyo data ibintu byose bikugeraho ukwiye gushimishwa no kwishimira ko bihaguruka Imana yabyemeye gusa nanone si bose ntago ari abantu bose ibibageraho bihaguruswa n'Uwiteka bimwe bihaguruswa na Satani yabisabye yanabyemeye yanabyemerewe ibindi bikava mu ngeso bikaba ingaruka z'ingeso zabo mbi ndabaramukije bene data nshuti bakunzi ba Kwizera Yesu TV uyu ni wa mwanya w'ijambo ry'Imana mutegurwa kandi mukagizwa na Pastor Michel Zigirinshuti ndagira ngo dusenge Imana tuganire ijambo Imana yashyize ku mutima wanjye Mana yacu Mana ishobora byose Mana nyiri umurimo Mana nyiri itorero ushimiye umwanya umpaye wo kuganira n'ubwoko bwawe ijambo ryawe nshoboza mfasha mbashisha rwose ubigirire ko wampamagaye kandi ubike ko uyu murimo ari wakagombye kuwikorera ubwawe none warawudusigiye nyemere rero mvuge ibyo ushaka kumvuga kugira ngo ubugaye bwubakike kandi bufashwe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya kabiri cya Mose kitwa kuva igice cyaho cya 14 umurongo wa 24 tumara kitukira kwa 29 mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitamururiye mu nkingi y'umuriro n'igicu yitegereza ingabo z'Abisirayeli bacikamwe igikuba akunziga ku magare yabo bituma kururika aruhanije cyane abanyegiputa baravugana bati duhunga Abisirayeli kuko Uwiteka barengera akarwanya abanyegiputa Uwiteka abwira Mose ati rambura ukuboko kwawe hejuru y'inyanja amazi asubireyo ajye ku banyegiputa no ku magare yabo no ku bahetswe n'amafarashi yabo babo Mose arambura ukuboko hejuru y'inyanja mu museke inyanja isubizwamo guhurura kwayo abanyegiputa barayihunga Uwiteka kunkumurira abanyegiputa hagati mu nyanja amazi asubira hayo arenga ku magari no kuhetswe n'amafarashi no ku ngabo za farawo zose zari zigiye mu nyanja zikurikiye Abisiraheli ntiharokoka n'umwe muri bo ariko Abisiraheli bacaga hagati mu nyanja nko ku butaka amazi abera nk'inkike iburyo n'ibumoso Mana ishimwe haleluya ndagira ngo uyu munsi tuganire ku ijambo rivuga ngo humura ntacyo Imana itashobora ntacyo Imana itakora ahubwo byose bijye byongera kwizera kwawe ndasubiramo intego mfite iravuga ngo humura ntacyo Imana itashobora ahubwo byose bikugezeho cyangwa unyuzemo bijye byongera kwizera kwawe ubwoko bw'Imana bwahagurutse mu gihugu cya Egiputa nk'uko amateka abigaragaza ari nacyo igitabo kitwa kuva gisobanura bahaguruka mu gihugu cya Egiputa n'abana babo n'amatungo yabo baraza urebye uko urugendo rumeze n'igihe bahagurukiyeyo mu gihugu bahagurutse yari ku munsi wa 15 w'ukwezi kwa mbere ubwo ni 15 z'ukwa mbere mu mwaka wa mbere kandi mu mwaka umwe kuko igihe Imana yari yavuze ngo uyu mwaka wabera imfura mu myaka ku kwezi kwa imfura mu mezi uyu munsi ubu wa mbere w'ukwezi kwa mbere mwaka umwe wa mbere nyine barahaguruka rero baguruka muri Egiputa baraza bagera aho bita mu butayu bwa Kailimu baraza bagera Isini Bibiliya iratubwiye ngo baza kugera no ku nyanja itukura umwami adufashe cyane iyi nyanja itukura bayigezeho ijambo ritubwira mu gice cya 14 mu mirongo ya kibanza ngo bari bayiriho neza bayigezeho
aha hari umusozi witwa Migidori, hano hari inyuma hari Migidori, hano hari Piahiroti, aha hari Barisafone. Ni iyo misozi uko ari itatu mwumvise. Inyuma aho baturutse hari Migidori, hano hari Piahiroti, hano hari Barisafone, imbere hari inyanja. Uwiteka arababwira ati bwira Abisirayeli basubire inyuma babambe amahema hagati mu kibaya, uyu munsi ndibwiyerekane. Bari Abanyegiputa muri abo bateye ubwoba, ntimuzongera kubabona ukundi. Baragenda basubira inyuma babamba amahema hagati ya Migidori n'inyanja. Icyo nsoma ku murongo wa kane kiravuga ngo nanjye ndanangira umutima wa Farawo abakurikije. Aha hantu ndahibaza, kuki Imana iri bunangire umutima wa Farawo akabakurikira? Farawo ko yabarekuye ko banagiye, tubisanga mu gice cya 13 umurongo wa 17. Uwo murongo uravuga ngo nuko Farawo amaze kureka ubwoko bugenda, Imana ntiyabacisha inzara ya bugufi. Ni uko ko yabarekuye, yarabarekuye baragiye. Kuki Imana ivuze ngo iranangira umutima wa Farawo? Icya mbere ngo ni uko yari yumvise Farawo abavuga nabi. Buri Uwiteka yanga umuntu uvuga nabi umukiranutsi. Uwiteka yanga umuntu uvuga nabi uwo Uwiteka yahamagaye. Ndamunangira umutima rero ahubwo icyo bakurikiye n'ingabo ze kugira ngo nihesheze icyubahiro kuri we, kuri Farawo no ku ngabo ze. Umurongo wa 8 uravuga ngo Uwiteka nangira umutima wa Farawo umwami wa Egiputa akurikira Abisirayeli, kuko Abisirayeli bavuye muri Egiputa bateze amaboko. Aramunangiye arabakurikiye. Umurongo wa 17 w'icyo gice kandi nanjye ndanangira imitima y'Abanyegiputa bajyemo babakurikire, mbone kwihesha icyubahiro kuri Farawo no ku ngabo ze zose no ku magare no kubahitwa n'amafarashi. Unyumvire nawe, sindi bunangira sinkinangira umutima wa Farawo gusa, ndanawunangira n'Abanyegiputa bose. Nimuramuka mumaze kujabuka inyanja mwambutse, nabo bajyemo babakurikire, byose ngamije kwihesha icyubahiro. Mwumve nshuti muteze amatwi, mu guhaguruka ndanangira umutima wa Farawo abakurikire kuko ngambiriye kwihesha icyubahiro. Ndanangira umutima wa Farawo akurikira Abisirayeli no mu nyanja, nanjye ndanangira imitima y'Abanyegiputa nabo binjiremo. Byose ngo Imana irashaka uburyo gute kwihesha gusa icyubahiro kuri wowe. Mwene Data, ibintu byose bikugeraho ukwiye gushimishwa no kwishimira ko bihaguruka Imana yabyemeye. Gusa nanone si bose, ntago ari abantu bose ibibageraho bihaguzwa n'Uwiteka. Bimwe bihaguzwa na Satani, yabisabye yanabyemeye, yanabyemerewe. Ibindi bikava mu ngeso, bikaba ingaruka z'ingeso zabo mbi, ingeso z'abantu mbi zishobora kuzana ibintu by'ibyago n'ingorane, ariko byose bigaragara nk'ingaruka z'uko umuntu ateye n'imiterere ye. Ariyo mpamvu Yakobo yandika yavuze ngo niba bakubita ibipfunsi n'inshyi muzize kuba abanyamazimwe n'abakazitereyemo, ntimuzabeshyira ukuri. Aha rero ndajya ngo nivugire jyewe ku bintu biba ku mukiranutsi bitewe n'Uwiteka, ariwe ushaka kwihesha icyubahiro gusa ku bwoko bwe ngo Imana izina ryayo ryubahwe. Barabakurikira. Uwiteka abwira Mose ati nimuhaguruke mukomeze urugendo. Aho naho ndavuga ijambo rikomerwa ngo ariko Uwiteka avuze ngo muhaguruke mukomeze urugendo, ni iki kibahagaritse? Nta kibona imbere yacu se, nta kibona si imbere yawe, kuki avuze ngo ni iki kibahagaritse? Bwira Abisirayeli bakomeze urugendo. Unyumvire nawe iryo jambo, inyanja iracyahari ntagarayikame. Kubwo arasaba abantu kujya gute kugenda kuyegera, kandi inyanja iracyahari. Aha ntabwo twavuga ngo Uwiteka araturoha, ntabwo twavuga ngo Uwiteka ngo aradushora.
ubwo twavuga ngo iyo Uwiteka ashaka kwiheshereza icyubahiro kuri wewe no kuri jyewe akomeza kudusunikira muri izo ngorane akomeza kudusunikira muri ibyo bikomeye agamije gusa ku icyubahiro cye kizamuka kikamusubiraho kikamugarukira ariko nawe ukahakura ubuhamya si ubwa mbere mvuzije ijambo bene data uhakura ubuhamya w'icyubahiro kikazamuka kikiyongera nuko barakomeza bigira imbere baragenda begereye inyanja Uwiteka abwira Mose ngo rambura ukuboko hejuru y'inyanja rambura iyo nkoni yawe hejuru y'inyanja Mana dufashe cyane rambura inkoni yawe hejuru y'inyanja Uwiteka huhisha umuyaga mwinshi uvuye ibirasirazuba ijoro ryose usubiza inyanja inyuma amazi uyagabanyamo kabiri maze hagati yaho yari ari hahinduka ubutaka bw'umutsi icyo kintu kirakomeye urabona ngo humura nta kintu na kimwe gikomere y'Uwiteka mu byo uhura nabyo cyangwa uzahura nabyo tekereza nawe iri jambo Uwiteka amaze kuvuga ati nimukomeze mugende urumva ni intambwe ku yindi step by step iyo batagenda bo duturikirira muri Egiputa iyo badahaguruka icyo ni ntango kwayo iyo abanyegiputa batabakurikira iyo ni iyindi iyo batabegeraho batuze acyo ni ikindi kintu iyo nyanja idakama umwami dufashe cyane bene data bajyamo bambukira ku butaka bw'umunsi nshuti bene data mwigeze mubibona hehe handi aho inyanja yakama nonaha amazi agakama nonaha byarangira muri yo hakumuka hakabutaka bw'umutsi nta n'urubobi nta n'ibyondo koko iyi mana yigirira icyizere ongera uyigirira icyizere nange ndumva nyizeye bajyamo barambuka kandi ku murongo ntagujyara akavuyo baragenda bageze hakurya ku nkombe yo hakurya ngo farawo n'ingabo ze abahetswe n'amafarashi nabo banyuramo barabakurikira Imana ibanangira ubutima banyuramo barabakurikira yo bamaze kugeramo yabo w'imbere yabo w'inyuma bose barimo neza Uwiteka abwira Mose atongera uhindukire urambura ukuboko hejuru y'inyanja maze ya mazi yari yavuriranye yavuze yahagaze yabaye inkike yongera ajye mu gutemba yongera agarure gutemba kwayo maze abarenge hejuru ngo amazi abarenga hejuru amagare amafarashi n'abayagenderaho byose birangirira mu nyanja ngo ariko abisiraheli ubu ni umurongo 29 bo bari bahaciye hagati mu nyanja ku butaka amazi yababereye inkeke iburyo n'ibumoso none abagiyemo bakurikiye abarenzeho ngo uko Uwiteka ajya yihesha icyubahiro bene data humura nta gikomeye Uwiteka atashobora uyu munsi naje kuguhumuriza ngo humure nta gikomeye Uwiteka atashobora gusa byose abagira ngo agerageze kwizera kwawe arebe yuko wakwikomeza muri we yuko ushora imizi muri we Imana ishimwe cyane erega buri umuyaga ni ugaragaza ko igiti gifite imizi umwami dufashe cyane si ibyo gusa bamaze kwambuka inyanja bagera ahantu bita Imara dusoma umurongo 22 igice cya 15 igice 15 umurongo 22 Mose agendesha Abisiraheli bakomeza urugendo bava ku nyanja itukura bajya mu butayu bw'ishuri bagenda iminsi itatu mu butayu babura amazi bageze Imara ntibabasha kunywa amazi y'Imara kukweruraga icyo cyatumye hitwa Mara abantu bitutumbira Mose bati turanywa iki atakira Uwiteka mwereka igita kijugunya muri ayo mazi ahinduka meza abwira ati
nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe ugakora ibitunganye mu maso yayo ukumvira amategeko yayo ukitura ibyo yategetse byose nta ndwara nzaguteza mu zo nateje abanyegiputa kuko ari njye Uwiteka ugukiza indwara bagera muri Elimu hari amasoko 12 n'imikindo 70 babamba amahema kuri ayo mazi aha hantu bageze hitwa Imara agasanga amazi yaharura bakitutumbira Mose ubahanga dukwikwagira ikibazo tukibaza ariko ibyo Uwiteka yakoze kadukoresheje muri vongo ejo bundi ibintu Uwiteka yakoze ejo bundi kunyaza tukura agakamye nyanja tubireba abari badukurikiye bakarangiriramo tukabireba n'amaso yacu birakwiriye ko mu minsi nk'ibiri bagenza urugendo rw'iminsi ngahe itatu nyuma y'iminsi itatu gusa dukwiriye kugerwaho n'ikindi kintu tukitotomba kugeza ubwo twavuga ngo mwatuzaniye iki tuje kugwaha umva nshuti zanjye twabonye igitangaza ejo bundi hashize iminsi itatu igitangaza gikoretse none ikibazo duhuye nacyo igitangaza twabonye mu minsi itatu ishize ejo bundi ntabwo kidukomeje mu kibazo duhuye nacyo ndenda kuvuga icyangaha mwene data kuki utajya ukomezwa n'ibyo Imana yakoze ejo bundi haleluya mwene data kuki udahumurizwa n'ibyo wabonye ubushize twaje iminsi itatu yonyine birakwiye ko abantu bavuga amagambo nk'aya ngaya uziko aha hanyereka yuko kuko bari abantu bari baratewe n'umudayimoni two kwibagirwa nibuke ko ngo ariyo defo niyo nenge niryo kosa abisirayeli baregwaga kwibagirwa oublier forget wibaze kwibagirwa ikintu Imana yakoze ejo bundi hashize ejo bundi cyo twita avance hier bigatuma nabasha guhagarara mu kingezeho uyu munsi simbashe guhangana n'ibingezeho uyu munsi nari mfite amareference nari mfite ibintu naheraho ngakomera haleluya nari mfite ibintu naheraho ngatinyuka singa Imana sinuka Imana sinivovotera Imana ariko Imana burya bwose Imana yacu irihangana bene data ndanone ibereka ineza yayo kandi ibwira Mose iti genza n'igiti kiri hariya zana igiti cy'ubwoko ubu n'ubu gitere mu mazi amazi akiri amazi arahumanuka amazi niyo njya gusharira kurura amazi barayaho ikindi kimbabaje nuko ya mazi Imana ihumanuye ibi byose birimo kugeragerizwaho bakibagirwa Imana n'ibintu batazagumaho none saha ngaho Imana bazahaguma ugira ngo oya n'undi bari buhimuke bivuga ngo sinagombye gucumuzwa cyangwa kugushwa cyangwa kunanizwa n'ibintu muhuye nabyo kuko sinzahorana nabyo sinzahoraho mpuriye nabyo nabyo ntibizahoraho mpuriye nabyo njye ndimuka byo bigasigara haleluya njye ndimuka byo bigasigara mara we wa musozi w'amazi rura we wa musozi w'amazi bishye we winyibagize imbaraga z'Imana njye ndimo ndagenda ugasigara wanyanja we unteye ubwoba wintera urwango nibagirwa imbaraga z'Imana ndakwambuka usigara uri inyanja agiye nkomeza nk'umugenzi nshuti mu nteze amatwi ntihagagire ikintu cyabibagiza yuko turi abagenzi ibuka ikintu cyaguteye ubwo mu mwaka runaka ibuka ikintu cyaguhagaritse umutima mu mwaka runaka ubusa uyu munsi ubone ntugikijijwe ntabwo uhatambutse se ntukibuka nk'amateka
uzi kiracyahari kiracyari imbere yawe cyasigayeho cyaguteriye ubwoba wowe urakomeza mwamu dufashe cyane dukomeze rero gice cya 16 bava muri Elimu bakomeza urugendo iteno ry'isya bisaheri rigera ku butayu bwa Sini bigize mu butayu bwa Sini buri hagati ya Elimu na Sinayi ku munsi wa 15 w'ukwezi gukurikiye uko baviriye muri Egiputa uwo munsi bari bafunze ukwezi kuko bavuye kuri 15 z'ukwezi kwa mbere nubwo ruko hari hashize ukwezi kuko bari bageze aha ngaha ari kuri 15 z'ukwezi gukurikira uko bahagurukiyeyo itero n'urya byose ryose umva kandi ryivovotera Mose na Aroni mu butayu barabwira bati iyo twicirwa n'Uwiteka mu gihugu cya Egiputa tukicaye ku nkono z'inyama tukirya ibyo kurya tugahaga none mwadukuye mutuzanira muri ubu butayu kutwicisha inzara n'iri teraniro ryose. Oh my God, bivovotera Mose na Aroni baravuga ngo iyo twicirwa n'inzara muri iyo twicirwa n'Uwiteka muri Egiputa iyo twicirwa n'Uwiteka mu gihugu cya Egiputa iyo twicirayo tukicaye iruhande rw'inkono z'inyama reka babwire inshuti zanjye mpeza amatwi mbabarwa n'uko aba bantu bavuze gutya ngo iyo twicirwa n'Uwiteka muri Egiputa aribo bamutakiye ngo azabakureyo ndababaye mbabarwa n'uko aribo batatse Bibiliya irambwira ngo Uwiteka ahamagara Mose mu gihuru kuva igice cya 3 yarabwiye ngo numvise gutaka kubwoko bwanjye mana ni uko bakiza amaboko y'abanyegiputa bakoresha uretwa twaratatse ngo Uwiteka dukure muri Egiputa none dutangiye kwibuka ibyiza bya Egiputa kugeza ubwo ibibazo by'urugendo intambara zo mu rugendo ingorane zo mu nzira zatuma twibagirwa ko twatakiye Uwiteka. Oh Mana utugire neza ingorane zo mu rugendo burya bwose zatuma wibagirwa yuko watakiye Uwiteka ngo kuvane muri Egiputa. Mana ibagire neza bene data mukurikira muri Imana Mani bafashe n'ukuri nanjye kandi mfashe baramwivovotera iyo twicirwa n'Uwiteka muri Egiputa tukicaye iruhande rw'inkono z'inyama tugifite ibiryo ariko ubu niki cyanyibagiza ko nigeze nakira Uwiteka nkure muri Egiputa ngo nkure mu byaha nkize nawe byibuke inshuti yanjye bivuga ngo umuntu wese uteze amatwi ijambo ry'Imana yagombye kwibuka yuko yakijijwe akeneye gukizwa yakijwe akwiriye gukizwa mwene data nikije muri vuga ukwiriye kumva ko wakijwe ukwiriye gukizwa wakijwe ukeneye gukizwa wibifata nk'ibintu byabaye utabishakaga mwama dufashe cyane mwama tugireze cyane cyo gihe Uwiteka yabahaye manu abagaburira manu arabwira ngo Uwiteka abwira Mose ngo dore ndabavuye ibyo kurya bimanutse mu ijuru uri mu rwa kane iminsi yose ahantu bazajya basohoka abantu bazajya basohoka batera imbyo uwo munsi kugira ngo mbagerageze yuko bitondera amategeko yanjye cyangwa batayitondera umva nawe ndabavubira ibyo kurya iminsi yose abantu bazajya basohoka mu munsi bajya kubitoragura ariko batoragura ibingana n'imirire yabo ibingana n'ibibahaza kandi abikorera kubagerageza muri iri jambo ujye kugenzura wabona ko ikintu cyose Uwiteka yakoraga bisabiri mu rugendo yagikoraga bagerageza kuko bari baramuburiye uburyo bari baramunaniye rwose tuvuze ukuri nshuti zanjye nabazimye message ivuga ngo nta kinanira Uwiteka kuri we nta kimunaniye ahubwo ikibazo ni ukwizera kwe kutongereka cyangwa kutizera kwawe gutuma wiheba igice cya 17 umurongo wa mbere iterano rya Isiraheli ryose riva mu butayu bw'Isini baragenda bamara izindi ndaro zabo nk'uko Uwiteka yabategetse babamba amahema y'Abirefidimu
amazi yo kunywa yarahari rero imara yarahari ariko arura ubu bageze refidimu rero ho nta yahaba kandi uwiteka niko yapanze indaro zabo niba mukurikira ijambo burya bwose uwiteka yarateguye indaro zabo camps ho bazagenda ba camping bacingano irefidimu amazi yarahari icyo cyatumye abantu batonganya Mose bakamubwira bati duha amazi tunywe Mose arabaza ati murantunganiriza iki kuki mugerageza uwiteka none haravuze aravuze aratobotse Mose aravuze urantunganiriza iki kuki mugerageza uwiteka ivuga ngo ibyagiye biba byose yarabirebaga umwifato wabo imbere y'Imana yarawurebaga kagenda kinginga Imana kakemura ikibazo yinginze Imana kubuta kunyanja ikemura ikibazo yinginze Imana hariya mu butayu bwa sini iragikemuye hwaye ibyo kurya yinginze Imana imara amazi arahumanuka yinginze Imana buri kintu yagiye akirefidi maratowe yaravuga ati murantunganiriza iki aha hantu ni ahantu mwasabira amazi mwebwe mwe ndimubona ko nta yahaba mwe ndimubona ko nta mazi aha nyabahinyakuye hehe kuki mugerageza uwiteka abantu bagirira y'inyota bitutumbira Mose bati n'iki cyatumye udukura muri Egiputa kugira ngo twicishanye inyota n'abana bacu n'amatungo yacu nanone ndongera ndibaze ngo ariko se koko niwe bakuyeyo yabavanyeho se ku ngufu habayeho sensibilisation se ngo muhaguruke ko yabavanye ari Imana imutumye ari uko nayo yumvise gutaka no kuniha kwabo none ndebera buri kuri buri kibazo baragira bati wadukuriraga yiki bimeze nkaho nta kibazo bari bafitiyeyo komo si rien n'était nkaho nta kintu cyabaye muri Egiputa bimeze nk'aho batabisengeye ariko kwibagirwa n'indwara mbi Imana iyiturinde bene data iturinde kwibagirwa uko twavutse aho twakuriye iturinde kwibagirwa ubuzima twaciyemo abize n'abatarize iturinde kwibagirwa ubupfubyi n'ubujyahabi iturinde kwibagirwa ibarinde kwibagirwa yo Mose atakira uwiteka murongo wa kane ati aba bantu ndabagenza ati bashigaje hato bakantera amabuye nguyu umurimo wa gishumba rero mujye mwumva nkunda kuvuga dore umurimo wa gishumba nguyu nuko uteye kujya gutakira uwiteka ibazo by'abantu bikakugeraho ukabikira uwiteka uwiteka abwira Mose ati nyura imbere y'abantu jyane bamwe mu bakuru b'Abisirayeli witwaza inkoni wakubitishije rwa ruzi ugende nanjye ndahagarara imbere yawe hariya ku gitare cy'ihorewe ukubita icyo gitare amazi aravamo abantu bayanywe Mose abigenzereza ati imbere y'abakuru b'Abisirayeli yitaho hantu masa na meriba kuko abisirayeli bamutunganyije kandi kuko bagerageje uwiteka ati mbese uwiteka ari hagati muri twe cyangwa ntahari masa bisobanurwa kugerageza meriba bisobanurwa ngo intonganya ya nkoni yakoresheje ku nyanja witeka aramubwira ngo yitambukane imbere y'abantu bakureba kandi bose ntimujyane ujyane na bamwe mu bakuru b'Abisirayeli ugende ukubita igitare ibyo byari byabahe mwene data unteze amatwi hari ahantu zibiraba hari ahantu zibyabaye igitare kugikubita kikabyara amazi aho abantu bagiriye gushakira amazi niba ni mu kabande mu gishanga bagapfa gutegutwatambukaga bakatugomera tukagwira
abandi bagapfa gushakira mu misozi irimo amasoko aho babona ininda ahabona hanira utuzi ku gitare gitare kiturika amazi bwoko bw'Imana baranywa buhira amatungo yabo Mana ishimwe cyane ndetse icyo gitare ngo kirabakurikira naho nshaka gusoreza bakubise igitare babona amazi baranywa buhira amatungo yabo ndetse mu gitare kiramuvinga kirahaguruka kirabakurikira ibi byose barabyibagiwe ibi byose mbabwiye n'ibindi ntavuze bagiye babyibagirwa bibagirwaga ibimaze iminsi itatu bibaye bakibagirwa ibimaze ukwezi bibaye bakibagirwa ibyabereye mu nkambi y'ubushize bari bagiye ubona ko ari ukwibagirwa ko abadayimoni kurenze kuko nta kwibagirwa kwagombye kubaho mu minsi itatu no mu kwezi kumwe yewe no mu myaka myinshi ubuse ko ibintu Imana yankoreye cyangwa ibyavuganye nanjye muri za 79 ko mbyibuka ubuse ko nibuka ibya 83 na 85 ubuse ko twibuka ibya 90 ubuse ko twibuka ibya 94 ko twibuka n'ibindi ariko kubyibuka kwacu kujye kutwubahisha Imana kandi kutwongerere kwizera Imana nibampere umugisha Imana ibagire inzira bene data message yari yongiyo ngo humura nta gikomeye kuwiteka kubwo ikibazo kwizera kwawe nkuko bagirwa ibyo amaso yawe yiboneye ngo bagirwa ibyo uwiteka yagukoreye ngaha imbaraga zawe zizajya zituruka rero nubyibuka ntabwo uzajya unanirwa ngo ucike intege Imana mu ijuru ibampere umugisha mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu kadusenge Imana kandi musaba Imana imbabazi abajye bibagirwa muyisaba imbabazi muyaturire rwose muyerekere inkinke zanyu muyigwe mutangange nibagirwa Mana biragaragara ko aho niheba aho nkwivuvutira mba nibagiwe ibyakoretse ubushize none Mana mbabarira ndagushimye mwami Imana yacu gushimye ijambo ryawe kandi gushimye ubwoko bwawe wemeye ko baryumva babarire rero babarire rwose abenshi bananirwa abenshi bacika intege abakugwa bishingira abahungu baterura n'ibindi byose abagira amanyanga bakariganya abagira za divorce mu ngo zabo n'ababananiye kwihanganira ibibagezeho cyangwa ibyo bahuye nabyo nyamara kandi bagombye kubyihanganira bibutse gutabarwa kwawe mu minsi yatambutse bagira imbabazi babarire kandi kwizera kwabo kujye kongereka kugira ngo nibahura n'ibikomeye bibuke ko yakoze iby'ubushize igihari ndagushimiye kubyumvise mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen mwari kumwe na Pastor Michelle Zigirinshuti nimero za telefone kugira ngo umuntu uko mugisha inama cyangwa mubaze ibibazo ni 087-847-00-65 ni nayiba kuri WhatsApp Imana mu ijuru bambere umugisha mukomeze guhagarara neza mu humura Imana yabahamagaye izarangiza urugendo yarutangiye nayo izarusoza bayimanye mu mugisha naho ubutaha